cyakoze hano tuvuga iby'ukuri, aho tuvuga iby'ukuri nuko tuvuga tuti diocese irigenga, diocese yigenga muri management of the diocese, muri management of the diocese. Turasobanuka mukagira imana mwe, kirumvikana. It is autonomy of management, not autonomy of a diocese. Mu bihugu bimwe ari ibidukikije ibyo hirya, hari igihe wumva ngo Church of Uganda, cyangwa ukumva ngo Church of Nigeria, cyangwa ukumva ngo Church of Kenya, ACK, Anglican Church of Kenya. Ni itorero rimwe. Uko kuba kumwe rero ntabwo ari ibyavuba, ni ibisubira inyuma muri siècle ya 16 ku gihe cy'umwami Henry VIII. Ni ibisubira inyuma kandi bikatujyana muri conference ya Lambeth yabaye muri 1867. Ni ibisubira inyuma bikatujyana muri conference yabereye muri Chicago, yari ihagaze ku ngingo ariyo yiyo navuga ya 1867, ariyo ihagaze ku ngingo enye. Imwe, Holy Scriptures as the revealed word of God, ngo ibyanditswe byera nk'ijambo ry'Imana ryahumetswe. Cya kabiri, ko ari ukwemeza Nicene Creed. Cya gatatu, ko ari ukwemeza ko dufite amasakramentu abiri, ibyo kubatiza n'iry'igaburo ryera. Cya kane, cyari kuvuga ngo our history is episcopate. Ni ukuvuga ngo ni itorero rimwe riyoborwa mu buryo episcopal. Ni umubiri umwe, icyo nakwita ecclesiastical body, umubiri umwe. Ariko nubwo ari umubiri umwe kandi nubwo ari itorero rimwe, bikagira amadiyoseze atandukanye. Amadiyoseze, diyoseze zishyirwaho n'iryo torero rimwe, diyoseze zishobora gukurwaho n'iryo torero rimwe. Ndetse hari igihe twibeshye ngo diyoseze yanjye nzagaterura nkajyane nkomeka ahangaha. Ntabwo bishoboka. Byagiye bigeragezwa henshi ku isi hirya no hino, ariko benshi barabigerageje bakababwira ngo haguruka ugende wowe nk'uko waje, ibindi bisigaho ngaho. Kandi bagahaguruka bakagenda. Dufite ingero nyinshi tumaze kubona ku isi yose. Hariho n'abahanga bo kunegosiya, anegosiya ati ndagiye, ariko mu gihe ariko njyane n'utu ngutu, izo ni negosiyasiyo yenda zirashoboka, ariko negosiya nande ni itorero rya rindi tuvuga rimwe. Amadiyoseze rero yacu, itorero rimwe ariko rigira amadiyoseze afite personalite civile zitandukanye cyangwa registration zitandukanye. Nibyo turiyandikisha tukagira diyoseze ikandika igahabwa ubuzima gatozi. Ariko muri iyo registration no muri ubwo buzima gatozi ndetse no muri kanonzi zacu bitubwira kandi bikadusubira ko ni subordinate to the principle of unity of the church. Nagisobanura ngo iki? Nuvuga ngo nibyo, ariko bishyikira ya principe, ya mahame yo kuba itorero rimwe. Tugira na constitution. Amadiyoseze yacagira ama constitutions, ariko ama constitution dufite tunajyana no muri RGB akandikwa, ntabwo irivuguruza constitution, ntishobora kuvuguruza constitution y'itorero Anglikane ry'u Rwanda. Birumvikana? Birasobanuka? Muzagira umwanya wo kubaza ibibazo. Ntishobora kwivuguruza. Ikindi cya kabiri, tugira canons.
kanoni zo ni imwe ntabwo ari 13 nta diyoseze ifite kanoni zayo. Tuvuga iki rero? Bivuga yuko nanone diyoseze itavuguruza itorero Anglikane ry'u Rwanda. Ibyo ngira ngo rimwe na rimwe biducaho cyangwa se bakabivuga ukuntu gutandukanye. Nagira ngo mboneho n'ukubasaba imbabazi yuko twabemereye kanoni ziri mu Kinyarwanda zabaye translated actually, ariko ntiturabona abazeditinga ngo to making sure ko Ikinyarwanda cyanditse neza kandi birimo byose, ariko twabasezerana ko mu gihe cya vuba muzazibona. Uretse noneho ko hari n'ikindi dufite cyo guhuza kanoni zacu na constitution y'itorero Anglikane, kuko ya constitution ijya muri gazeti ya leta. Rero kanoni tugomba kuzizana, hari ibyo tuzazana tukabihuza tukabishyira muri ya statut kugira ngo bishobore kuba byajya muri gazeti. Noneho nihagira n'ikintu umuntu ari bavuga ati kiri muri gazeti, nubwo rimwe na rimwe tuvuga ngo kanoni zacu nazo ni ingengamikorere, niko tubyita. Yego, ni ingengamikorere. Itorero Anglikane ry'u Rwanda rero rifite amadiyoseze, kandi ayo madiyoseze agirwa n'ikira, agirwa n'iki? Amaparuwasi. Ayo madiyoseze akagirwa n'amaparuwasi. Ubukidikoni ni administrative structure, ariko ntabwo ari structure iri bitanga iki ni ikintu gifasha gusa kuri management structure. Ushobora no kuba wayikuraho ubucidikoni wabukuraho ubonye uko bisigaye wabigira. Ntabwo ubucidikoni ntabwo buri structural, ni administrative. Kirumvikana nacyo kirasobanura. Abenyuma muranyumva? Murakoze cyane. Si ukuvuga rero ko budakwiye, ahubwo burakwiye. Iyo ndebye nka diyoseze ya Kigeme, nyakubahwa, ubishobora gute udafite izo administrative structures zigufasha? Ntabwo byakunda. Birumvikana rero ubucidikoni ni point of coordination, ni administrative, ni ibidufasha kugira ngo dushobore gukordona umurimo. Byumvikana. Iyo tuvuye kuri diyoseze tuba dufite rero indi structure izwi muri Anglikane. Munsi ya diyoseze ni paruwasi, ni parish. Munsi ya parish turabizi yuko dufite sub parish, kandi munsi ya parish turazi yuko dufite ikanisa. Ariko rero muri aya mabwirizwa mashya tuheruka kubona avuye muri RGB, byo ni ibindi. Uti ni ibindi gute rero? Yego, uti ni ibindi gute rero? Ni ukuvuga paruwase muri ize terme ni nk'ahari branch, ni nk'ahari branch. Nuvuga aya mategeko mashya ya RGB, amabwirizwa ntabwo ateganya ikanisa, nta nubwo ateganya superwasi. Kirumvikana? Ariko arateganya paruwasi. Kandi paruwasi igomba kugira uyiyobora, igomba kugira ukuntu yanditswe, igomba kugira n'ibyisabwa, kandi nabyo bikandikwa. Mu minsi mikeya bazaduha irembo dushobora kujyamo tukishyura ibisabwa byose kugira ngo dushobore gufungurirwa. Ibyo rero nabyo abazaba bari mu nama kuri 17 tuzagerageza kubisobanuraho gatoya, ariko bazaba ari abayobozi banyu kandi n'ubundi byarasobanuwe. Reka rero twumve paruwasi, ibindi tuzabitunganya hanyuma. Muri governance ya Anglican Church of Rwanda bavukoresha ijambo ngo ni episcopally led
muramfasha gusobanura abanyakuba episcopi ngo ni episcopal led ariko synodically governed. Bivuga iki rero? Bivuga yuko riyoborwa n'umwepiskopi ariko mu bijyanye na governance yaryo ni synod. Kirasobanuka? Ni synod. Synod rero kenshi tuyinterpreta mu buryo butandukanye, ariko synod yego ni yindi nini tuzi, ariko naziya nama dukora ni synodical in nature, muri nature yazo. Ntabwo tuzita synod, ariko ni synodical muri nature yazo. Noneho ukavuga uti ese iyo synod igirwa n'iki, ibaho iti? Muri Anglikane, itorero Anglikane ry'u Rwanda habamwe inzu eshatu: inzu y'abarayike, inzu ya clergy cyangwa se abapastori, niryo jambo ryizara, hanyuma n'inzu y'abepiskopi. Mu bihugu uko bigenda bitandukana haba ariho abazisepara complètement. Inzu imwe ikaba hariya hepfo, iyindi ikaba yubatse hariya haruguru, iyindi ikaba yubatse hariya. Ubwo ni example gusa. Iyo mvuga ngo yubatse hariya mbavuga yuko ni independent houses, ni inzu zitandukanye ndetse zigira inama kwazo hanyuma zigahura. Kirasobanuka? Mu bindi bihugu naho bahisemo yuko zibaho ariko bakazigira zigahurira mu nama imwe. Kirumvikana? Ayo niyo mahitamo u Rwanda rwagize. Ni nayo mahitamo ari mu bihugu bitari bikeya byo muri Afrika ndetse n'iby'Uburayi bimwe bimwe. Nicyo gituma rero muri synode yacu Assemblée Générale niburi ko yanayite y'itorero Anglikane ry'u Rwanda na Assemblée Générale ya diocese ariyo synode, burya niyo synode igira abo bantu batatu: igira abarayike, ikagira abapastori, ikagira n'umwepiskopi. Yewe ni na paruwasi ikwiye kugira abo bantu batatu. Nibyo niko bigenda. Igira pastori, ikagira n'abarayike. Ariko ntiwibeshye, burya pastori abahagarariye na musenyeri. Siko bimeze se? Ntiwibeshye. Ubwo rero inzu eshatu ziba zihari. Ziba zihari. Na uragenda uvuga uti umwepiskopi mukuru yavuze ko ndi umwepiskopi. Oya. Uri ijisho, uri ukuboko, uri intumwa muri iyo nama. Ntugende rero ngo ugure ishati hanyuma uhite wambara ushyiraho n'umusaraba. Byaba bibaye ibindi. Ni ukuvuga ngo mu manama yacu iyo representation igomba kubaho byanze bikunze. Ese umuntu yabaza ati igituma muri iyo governance muri ubwo buyobozi zibaho ni kubera iki? Zikwiye kubaho, zikwiye kugaragara, zikwiye kuboneka. Noneho rero si ukuvuga ko hatagira abandi batumurwa mu manama, ariko izo nzu uko ari eshatu zigomba kuba ziri represented. Ikibitera ni iki rero? Ikibitera si ikindi, ni icyo bita muri leadership and management no mu itorero Anglikane check and balances. Nagira umfasha kugisobanura. Check and balances method no gukurikirana imikorere kugira ngo habemwo kuzuzanya, kandi kugira ngo habemwo ijwi rya buri wese. Kirumvikana? Kirasobanuka? Ntabwo ndumva mutanyikiriza cyane. Birumvikana hari inyuma? Murakoze cyane. Kugira ngo habe mwiryo jwi, kugira ngo habe mwiyo representation. None se synode inshingano zayo, responsibility zayo, ntabwo nashatse kujya muri detail kuko zishobora kuba nyinshi, ariko umuntu ashobora kuzivuga mu buryo bubiri gusa nubwo n'ubundi buhari. Imyemerere, faith, imyemerere. Icya kabiri mission,
mission tubikivuga ngo iki nyakuba Bishop Ngenda ikinyarwanda urakisanzuraho rwose. Mission ubutumwa ivuga butumwa. Yego ngibyo bibiri bikuru, ibindi ni bisupporting izo nkingi. Ariko ngibyo bibiri bikuru niba nabivuga mu ncamake. Ariko kandi tugira n'icyo twita conseil cyangwa se standing committee kugira ngo nkoreshe indimi bamwe bumva, cyangwa se council cyangwa inama isimbura, niko tuyita inama isimbura. Iyo nama isimbura ni governing organ, ni inama y'ubuyobozi, ni inama ifatwa imyanzuro, ariko ya myanzuro ikanzurirwa synode, assemblée générale. Nacyo kirumvikana, turagisobanukirwa cyangwa kiri confusing. Iyo rero ibaho ni ukuvuga ngo hariho icyo twita IR Council cyangwa se National Council. Umwe rero yavuga ati none se nyakubahwa wavuze Provincial Council, reka nacyo nkivuge Provincial Council. Ariko hari ikintu tutasobanukirwa, yuko iyo tuvuga province ni province y'ikindi kintu. Birumvikana? Niba ari province ni province y'ikindi kintu. Hariho aho rero iryo jambo ryamaze guhinduka mu bihugu byinshi, kuko tutakidepanda kuri societe missionnaire z'Abongereza. Ntabwo rero turi province ya Church of England, ahubwo turi muri Communion Anglicane. Ririya jambo ryagendanaga na colonial terms z'icyo gihe cyo kuvuga province. Bamwe rero ijambo province ntibakirikoresha. Njituma mvuga ngo Church of Nigeria, Church of Uganda, ariko kubera ko ari ijambo ryatubayemwo rimwe na rimwe turarikoresha kandi ntacyo ridutwaye. Ariko twebwe twahisemo kuba itorero Anglikane ry'u Rwanda, kandi byaciye muri synode. Nibaza benshi bari muri mwebwe mwarimwo kandi murabyemeza. Ntibitubuza kuba muri Communion Anglikane, kandi ntibitubuza gufatanya na large body uwo muryango mugari. Ikibitubuza cyaba ikindi, ariko nta gihari. Hanyuma rero hakabaho House of Bishops. House of Bishop burya nabyo ni isobanuro mu magambo make, ni nkaho ifite inshingano ebyiri banyakubaha mumfashe. Inshingano ya mbere ni ukureba ibintu bijyanye na worship. Ubwo ni ikira kuramya Imana, ni ikintu kijyanye na worship. Ikindi cya kabiri, ubwo nabivuze mu ncamake, ntimuvuga ngo ni ibyo gusa, nabivuze mu ncamake ariko muri resume. Ikindi cya kabiri ni doctrine of the church. No bundi buryo bwo kuvuga faith, ni doctrine of the church. Ubirezimye rero wabivuga muri ayo magambo abiri, ariko ubwo hasi hazamwo ibindi. Anglican Church ni umuryango mugari uri ku isi yose, global Christian tradition uri ku isi yose. Murabizi nyine yuko ryatangiriye mu Bwongereza, ibyo ntabakorwa bivuga mu gihe cya English Reformation, muri reformation y'intuze y'Abongereza. Noneho rero hari icyo twita policy cyangwa polity cyangwa se imiyoborere y'itorero Anglikane ry'u Rwanda. Namaze kubivuga. Imiyoborere ni yihe? Ni episcopal. Cyo ni kimwe, ni episcopal. Meaning cyangwa bivuga yuko iyoborwa n'umwepiskopi. Episcopal niyo hierarchy yacu, niyo structure yacu. Ariko abigafashwa nyine na za synode structure, na za synode. Ariyo ngiyo twita Assemblée Générale cyangwa se General Assembly, izamwo clergy, kazamwo lay, kabamwo na bishop.
izo nizo zijua role nini cyane muri governance y'itorero Anglikane ry'u Rwanda ndetse birebye ku isi yose. None reka tuvuga ku itorero Anglikane ry'u Rwanda nubwo nagenda ivugaho. Dufite Assemblée Générale, ari Synode Générale, ari Synode y'itorero ryose, ngira ngo buri myaka 2, kera yajyaga buri myaka 4. Tukagira rwo ni rwo rwego ruri hejuru, tukagira twavuze yuko episcopal led ni bari episcopal led, no kuvuga ko umwepiskopi ni ufite izo nshingano. Iyo tuvuga ngo synodical governed cyangwa se ama decision makuru afatwa muri synode z'itorero Anglikane ryose, kandi ni collaborative, ni ukuvuga ngo izo decision zifatwa mwese muhari abapasitore n'abarayike n'abepiskopi. Ngira ngo nicyo gituma kenshi muri za synode imyanzuro migari mikuru naho ngaho ifatirwa kandi tukayemereza aho ngaho. Hari irindi hame ririho, hame rya accountability, integrity and transparency. Ni hame rivuga accountability, ngira ngo nukubazwa inshingano, integrity ni gukorera mu mucyo cyangwa se ni ubunyangamugayo, transparency ni gukorera mu mucyo. Nicyo gituma zanzu eshatu zifatanya zikareba kugira ngo zigire izo check and balances z'uko ibyo bintu biriho bikora kandi biciye mu mucyo, kandi hashobora kubaza isingano muri za synode zacu. None rero izo nzego zitandukanye ni izihe? Izo nzego zitandukanye muri structure ya Anglican Church, governance ya structure ya Anglican Church, ni ku rwego rw'igihugu national cyangwa se icyo mwakwita provincial, ariko nkita national office headquarters, cyangwa se twakita general synod, ariyo ishinga policies na direction of the church. Niho policies niki ni miyoboro imirongo ngenderwaho y'imiyoborere y'itorero n'ama decision naho ngaho ashobora kuva. Munsi ya synode hakaba hari council, national council. Iyo national council rero ni ugushyira mu ngiro ibyemejwe muri synode. Kirasobanuka? Ubwo nushaka kubimanure kuri synode ya diocese, nushaka kubimanure kuri sede, kuri conseil diocese, ni ugushyira mu ngiro imiyoboro, ni ugushyira mu ngiro ibyemejwe muri synode. Noneho rero ese ibyemezwa muri izo nama, muri izo synode ni ibihe? Byo ndagenda ngira ngo nisubiramo kuko birancika rimwe subiyeho. Ni uvuga iki? Urugero nuko muri diocese cyangwa se muri council, national council, dushobora nanone kwa adopta, byumve neza, kwa adopta cyangwa kwakira constitution y'itorero, ariko tukayijyana muri synode general kwemezwa. Kirasobanuka? Twayakiriye, twayikozeho, twakoze umurimo, ariko tuyijyanye hejuru kwemezwa. Ni ukwakirwa rero mu yandi magambo. Ni ukuvuga ngo national council ishobora kwemeza program zishobora gukorwa kandi ikazishyira mu ngiro. Ni ukuvuga ishobora kureba yuko hari imikorere itomoye myiza imeze neza. Ni ukuvuga ishobora kwemeza bije. Ni ukuvuga mbega bya bindi bikeneye gukorwa hanyuma bigakorwa, hama bikazashyikirizwa inama nkuru.
kuko nicyo gituma yitwa inama igira ite isimbura. Yabaye mu mwanya wa yindi nkuru, ariko izatanga raporo kandi izabigeza muri yindi nkuru, kandi bifatwamo decision zikomeye bizabera muri yindi nkuru. Kirasobanuka nanone kuri diocese. Rero nayivuze ko ari synode, nayivuze ko ari conseil diocese, ariko mwibuka ko izo zose zigomba kugirwa na zanzu nkuko twazivuze. None rero wabuze ngo none se inshingano za buri nzu ni izihe? Ya mbere mvuga, kubera ko dukorera hamwe, tuba turi hamwe, ni ukureba ko harimo iyo balance mu byo dukora, ntihabeho umwihariko w'inzimwe ngo noneho kibi iki kibe ntakuka, ahubwo tubona yuko harimo balance, kandi tubona ko abarayika babaye considere, abapastori babaye considere, abepiskopi babaye considere, niba nayivuga gutyo. Ikindi, House of Bishops provides spiritual leadership and oversight. Itanga uwo muyoboro, itanga ubwo buyobozi bwita ku by'umwuka kandi no kureba ukuntu ibintu bikorwa. Igomba kureba yuko doctrine z'itorero zubahirizwa kandi zigahagararwaho, ni ijambo ndaribuze, kuzihagararaho kugira ngo ntituzikerense, kugira ngo ntituzitesha agaciro. Ibyo nabyo ni inzu y'abepiskopi. Bakagira kandi inshingano zo kurobanura abakozi b'Imana, babarobanuriye imirimo y'ubupastori ndetse n'iy'ubudikoni, kandi bakagira izo nshingano zo kubatuma mu maparuwasi. None rero hakaza inzu y'abarayike cyangwa se abarayike. Abarayike bazana barepresenta intere na needs z'abakristo, interest and needs z'abakristo. Abapastori nabo bakazana izo interest n'izo needs, cyangwa se bikwiye kumenywa bijyanye n'umurimo wa gipastori muri izo nama, ndetse bakaganira ku miyoborere, bakaganira no kuri standard ziyobora umurimo, bagafatanya muri uko kugira izo decision cyangwa gufata iyo myanzuro bijyanye n'imiyoborere y'itorero. Ngira ngo rero ibyo ngibyo birumvikana, ariko ikintu nyamukuru cyane umuntu yaca akarongo nuko guhura gutyo ari izo nzu eshatu biduha gufatanya, biguha kumva, biguha gutega amatwi, bigahuha yuko mbega membership yose cyangwa se population yose y'abakristo mu itorero ryacu ijwi ryabo ryumviswe, cyangwa se ibyifuzo byabo bizamenyekanye, ariko kandi bikazana n'iyo check and balances ikenewe. None rero tukaza ku kintu kijyanye no kubazwa inshingano. Diocesan structures cyangwa se structure cyangwa se organigram ya diocese. Muri diocese hakwiye kumenya niho habarizwa inshingano, niho hamenyekana izo nshingano, niho hamenyekana izo komite zikurikirana imikorere ya diocese. Urugero, hagomba kubaho komite ya finance. Iyo komite ya finance igomba kureba imikorere n'imikoreshereze y'amafaranga muri diocese, kandi kwiye kubibazwa. Ntabwo ari akarima rero mbabareye kubikoresha gutyo ka Archbishop, nta nubwo ari akarima ka Musenyeri. Hakwiye ubwo kuba komite kugira ngo
ireberera ibyo bintu kandi ibe ko byakozwe mu buryo buribwo. Muri diyoseze hakwiye no kuba audit ziri regiriye, isuzuma, hakabamo gukorera mu mucyo no gutanga raporo. Ibyo rero nabyo nanone afite ntabwo ari negotiable, ni negotiable. Ibyo ni ibintu ni must do, ni bigomba gukorwa. Iyo tutabikoze cyangwa tubikorera igihe bituzanira akaga. Noneho rero dufite n'ikibazo, dufite ikibazo kuko hariho inzego za leta zibitubaza kandi zishobora kubyinjiriramo igihe icyo aricyo cyose zishaki itazihamagaye zizanyaho. Ntabwo hazimwe. RSSB ifite uburenganzira bwo kuzikareba uko ibintu bimeze. Rwanda Revenue ifite uburenganzira bwo kuzikareba uko ibintu bimeze. RGB ifite uburenganzira bwo kuzikareba uko ibintu bimeze. Ntibarinda kubaza, barakumenyesha tuzaza umunsi yunuye. Ese basanze twiteguye cyangwa ibintu byacu biri en ordre, siyo cyaba kiza gusumba? Ntabwo ari cyo cyaba kiza gusumba. None se uburyo bwo kubireba si babandi batatu twavugaga, si zanze eshatu twavugaga, sabe babarayike, si baba pastori, si ba musenyeri, birumvikana. Noneho rero no ku rwego rwa paruwase nuko mwokagira Imana. Mu rwego rwa paruwase burya hakwiye kuba iki? Parish council ni komite y'iki? Ya paruwase. Komite ya paruwase ikwiye kuba mwo bande, ikwiye kuba mwo babandi nyine twavuze, kandi ikwiye kuba mwo za nzego zisuzuma. Hari izo rero twebwe twiyemereye yuko zikwiye kubaho byanze bikunze n'eshatu: ya finance, ya ministry, ni ya socio economic. Izo eshatu ni negotiable, zigomba kubaho. Rero niba ntazihari wicecekera ariko wikubita agashyi. Hanyuma niba ukubita agashyi ugenda ugira ute? Tuzishyireho. Hari ikibazo se muri paruwasi, yewe no muri diyoseze, yewe n'ahandi hariho hose? Kwikosora ntabwo ari bibi, kuba proactive ntabwo ari bibi, gutunganya ibintu ntabwo ari bibi, ahubwo bifite icyo bidukiza. Ayandi mahame agendeye kuri izi inze eshatu tugenderaho, mu by'ukuri tuba dushaka gukorera mu gukorana ubunyangamugayo kandi tugakorera muri transparency. Ni ukuvuga ngo dore nawe irebere, cyangwa se dore nawe ubifitemo intere kuko ufite aba represent. Nta mpamvu rero nimwe utabibaza cyangwa nanjye ngo mbibaze. Ariko nyakubahwa agatsindwa n'Imana. Mvuze ibintu bitari byo, murambabarira. Dore nyakubahwa urayinyicisha aho kumbwiza ukuri, ukambwira nyakubahwa, ariko nyuma yaho hihisha ikindi kintu utambwiye, nanjye nkagenda nzi ko ibintu byose bimeze neza, ariko nahindukira ngasanga nagize nte? Naguyemwo kuko utambwije ukuri. Wampaye icyubahiro kirenze, wananiwe kumbwira kubera yuko nyine washyizeho ngaho. Ariko hari ibintu bijya bisetsa njye nibonera, cyakoze nayibonaga ahandi nakoraga ntabwo mbona mu itorero kugira ngo ne kugira cyara ngikora muri kompasi. Hari igihe mwagiraga inama nanjye ndimo zo ku nzego zose, inama ntizirangiye, ntibabasezereye mwese, bumva ko navuze ku nzego zose. Mugatangira izindi zo muri koridoro, icyo twita koridoro meetings. Koridoro meetings urazizi? Ariko se nyakubahwa Japhet, we biriya wabyumvise ute? Hamaze Japhet akaguha verisiyo ye imeze ite? Itandukanye na ya yindi yavuze ahandi, ndetse kongera hati biriya ni ibya Musenyeri. Wabimubwiye se? Nyakubahwa nyakubahwa. Ubwo rero
kandi ibyo utinya kumubwirira aho ngaho ubigira ute mwokagira Imana uko twese tubizi ubigira ute oya ubibwira abandi batanabigenewe kandi ntibyubake ahubwo bigasenya. Reka ngeze aho ngaho ariko nashaka kukivuga kuko ni très important. Iki kintu rero ushobora kuvuga, ushobora gukurikirana gukorana ubunyangamugayo, ushobora kubaza ikibazo cy'ubunyangamugayo, ushobora kubaza ikibazo cya integrity cyangwa accountability kandi wubashye na nyakubahwa irimo. Ntibishoboka cyane rwose. Core principles rero nizi muri ibyo ngibyo ngira ngo nabivuze, reka tubyiteho. Hanyuma ikindi rero nibaza yuko dukwiye gukora, nibaza ko ariko ngerageza gukora ni ukwigisha no gusobanurira abamambure bacu, church members bacu, congregation zacu, amaparuwase yacu, abakristo bacu, abafite mwete kubasobanurira. Tubasobanurira iki? Uko ibintu bikora nuko ibintu bikorwa, kuko kutamenya ntabizi uko bikorwa kubindenganiriza rwose wabunyishe, ariko kuba mbizi simbikubwire kandi nkabikubaza nabyo ntabwo byaba ari iki, ntabwo ari ubukristo, nta nubwo ari n'ubupfura. Bivuga iki rero? Twese dukwiye guhugurana, n'ijambo ry'Imana riko ryatubwiye guhugurana, kwigishanya kugira ngo dusobanukirwe amategeko ngengamikorere yacu arizo canons, kugira ngo dusobanukirwe na ya constitution yacu kandi turayifite kandi bamwe mu participa muri mwe mu kuyandika no kuyitegura, kugira ngo dusobanukirwe yewe navuga nyine constitution ya diocese cyangwa yitorero, navuga canons zitorero, ndetse navuga nayo mabwirizwa tuvuga kuki umuntu yirwariza kandi duhari dushobora gufashanya kandi muri mukajya imbere neza. Biradusaba kirebe, biradusaba ubushobozi kandi dutangiye kubugira mwokagira Imana, tutangiye kubugira none si musi nitwateranye. Nese Bishop Ngendaho ntashobora kuguhamagara ukaza hariya, bari abapastor bashobora kubahamagara ukabashyira hamwe, bone n'abahanga bashobora kwitekera ibijumba bakaza kandi wowe bakaguhamagara gusukaza. Ngira ngo dukwiye kugera ku rugero rwo kurushirizaho kugira ama seminar cyangwa ama workshop aho bishoboka, yenda ntibishoboka benshi ariko yenda birashoboka ku bucidikoni level, birashoboka kuri paruwase level, kugira ngo twungurane inama, twungengurane ibitekerezo, twigishanye, tumenye uko imyanzuro ifatwa, tumenye ibyo dukwiye kwitwararika, tumenye ngengamikorere, amategeko ngengamikorere yacu, tumenye amategeko y'igihugu agenga amatorero n'amadini na kiliziya. Ibyo byose ni ingirakamaro kuri twebwe, kuko nitwabimenya tuzamenya uburyo twikemurira ibibazo, tuzamenya n'ibibazo tuzamura ku rwego rwa paruwase, ku rwego rwa diocese council, ku rwego rwa synode, aruko atari ukubijyana, atari ibibazo duhita dufata ngo twirukangane noneho tubonye undi ubituvugira cyangwa se undi bidukorera, ahubwo tukabizana aho dukwiye kubikemurira. Izo nzego zirahari. None rero wavuga uti nyakubahwa, iminsi yashize Didas yarambwiye, Didas arahari mbese ari hano, Didas ari yarambwiye ati nyakubahwa abantu baragutinya, sinzi aho yagikuye hariho. Namubaje impamvu bantinya, ntabwo yasobanuriye neza ko abantu barantinya. Kwa kuntinya nukundoha nawe undi yabankundaga kandi bakaba bashaka kumfasha, bantangira ntaragira nte. Nukundoha Dida, kukuntinya nukundoha kandi kubera ko ngo bantinya azaza kongorera, noneho we nakongorera bizagenda bite? Nawe uzavuga uti nabuze uruvugiro, ujya hehe? Ibyo niwe wabivuze, sije nabivuze.
urabona kwa gutinya kwa kuvuga ngo natinye ere gushaka kubwira umuntu kandi kumubwira umwubashye kandi ukamubwira ijambo kandi rikumvikana. Ntabwo ari byo. Tutabikoze turashukana, tutabikoze uyu murimo ntawo tuzashobora, tutabikoze nzakuroha nawe undohe. Sinzi ko cyumvikana. Ubwo rero kwa gusigasigira musenyeri wanyu kwa kumwubaha ni ukumufasha kugira ngo ntagire ati ntatsitare ntarohame, ahubwo mwari mukwiye kuba abarenzimeni mwese. Abarenzimeni murazi icyo ari cyo mu mupira, ufata ka kadarapo kagira gute ukagira gutyo yanga ariko wakamanitseho ukagira Imana, ingaruka zazirengera. Ariko wakoze umurimo wawe, wakoze umurimo uhamagarirwa w'itorero. Ndio ndavuga amagambo atari y'abanyakubawe episkopi, ndumva ari byo nduba dukeneye kumenya kuko hari byo tutamenya. Rero tuzamenye dukwiye kubimenya kugira ngo tumenye uburyo dukemura ikibazo. Ariko bikwiye kumenyerekana hano, ntabwo ukwiye kujya kubwira noneho bishop wa Kigeme ngo bari uzaza kubimbwira. Sinumvikana. Ntabwo ari principe muri Matayo 18. Principe muri Matayo 18 avuga ngo iki? Zaza. Noneho ni wananira fasha. Ni wananira fasha. Ni wananira yarananiye nagende. Ndo ndavuga ya principe muri Matayo, ni mushaka muyikurikirane murebe. Haravuga ngo nguzamufate nk'iki. Murakoze. Bantu b'Imana, ari icyo umwiherero nk'uyu duhamagarira guhinduka, duhamagarira gutekereza mu bushya, duhamagarira kwisuzuma, duhamagarira kubwizanya ukuri kuko niko kwaguhugurana, duhamagarira guhuza ibitajyanye neza niba ari constitution na kanoni zacu kugira ngo twige uburyo twabihuza noneho bitugirire umumaro kandi bituvugire kandi tubikoreshe. Duhamagarira kwiyemeza no kwemera kubazwa inshingano. Duhamagarira gukorana ubunyangamugayo. Duhamagarira gukora mu mucyo. Abangira ngo ngire nti bene data bavandimwe muri Kristo, abo dusangiye umuhamagaro wo gukorera Imana, inama yacu ifunguye ku mugaragaro. Twitezwe kwiga gusobanukirwa, kwiteze gusobanuza, twiteze kongera kureba ku mikorere yacu, twiteze kuvugana no kuvugisha ukuri. Imana ibagirire neza. Murakoze. Kandi reka mbasabe nk'abakozi b'Imana twerekeze umutima n'amaboko yacu ku Mana yacu. Reka tuzamure dusenga Imana. Mana yacu, mu izina rya Yesu, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Twese tugushimira urukundo rwawe, tugushimira imbabazi zawe, tugushimiye kurinda kwawe, tugushimiye neza yawe itagira akagero. Wadukuye mu mpande zitandukanye, hari abaturutse mu gihugu hagati n'abaturutse hirya no hino, mu majyepfo, mu majyaruguru, mu burasirazuba, uduhuriza hano Ishyogwe. Mana, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Turagushimira kubw'ijambo ryiza twasangiye, ridusaba kuzuzanya no gukorera hamwe kugira ngo twube nk'urugingo kuko ruhuza imikorere n'urundi. Kandi turagushimira kubwo impuguro twumvise igendanye n'imikorere dukwiye kwimakaza
kugira ngo icyubahiro cyawe gikomeze gushyirwa hejuru. Ubane na buri umwe wese, ubane n'ituro ryawe Kristo bitangiye ku musaraba, ubane n'imiryango yacu twasize inyuma, ubane n'abanyarwanda muri iki gihugu. Turi mu bihe bikomeye byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 31. Turi mu bihe insengero zikinzwe, turi mu bihe bidasanzwe, ariko turagushimira ko Mana uri hejuru ya byose. Turagushimira rero kandi turakuraritse ngo natwe kuri mugoroba ndetse n'ejo tuzaze tugushima tuvuga ngo uri Mana yacu. Urakoze Nyaguhora ku ngoma we. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, dusenze ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Mbere yuko dusaba umugisha ibintu bitatu. Kimwe nuko natanze umwanya wo kubaza ibibazo, kandi azi yuko yenda ibyo navuze bifite ibibazo, nagira ngo mubyandike muzabibaze ejo, ndetse n'ibindi bibazo byose mwaba mufite tuzagena umwanya uhagije ejo wo kubaza ibibazo. Hari uburyo rero bwo kubyandika mukageraho mubishyikiriza, yenda mu abacidikoni nabo bakabiduha. Hari n'ibyo tuba wanditse ariko tukazabibariza mu open muri rusange. Bishoboye kwandikwa byaba byiza, abamoderators barahari bazadufasha kugira ngo ibyo bibazo bisubizwe. Icyo cyari kimwe. Icya kabiri, hari watanze igitekerezo cyiza cy'uko twagerageza dukurikije ibihe turimo byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi 94, kandi hari abacitse ku icumu rya jenoside. Twibaza yuko Imana ituyoboye twagira ituro ryacu ry'ejo, bivuze kare kugira ngo tubitekerezeho, tuzatange dutekereje, twarigena rikagira umuntu turigeneye, ubwo bishop azabidufashamo, ariko nabasabaga kubitekereza, nabasabaga kubishyira ku mutima, nabasabaga kubisengera kugira ngo icyo tuzakora kibe kivuye ku mutima w'abantu b'Imana. Ejo mu ituro ryacu naho rizagana, niba rero ufite ikindi cyakongera kuri iryo turushaho gushyiraho, nagira ngo ngusabe tuzabikore dutyo. Hanyuma ngira ngo ikindi cya gatatu umuntu yavuga nuko muri uko kubaza ibibazo muzaba mwateze amatwi na za presentation zibaho n'ibivugwa, hanyuma ibibazo rero biri hamwe, hanyuma tuziga uburyo byabazwa kugira ngo ufite ikibazo wese ntagisubizeyo, ahubwo tugerageze kwibaza twese. Tuzasaba rero episkopi banyu bagire iyo panel yo gusubiza ibyo bibazo. Hari n'ibindi namwe muzasubiza kuko namwe mubizi ndetse ari byo muzi kuturusha. Murakoze, nibyo nashaka kubagezaho. Nagira ngo rero twishishe bugufi. Imana waradukunze kandi warabitweretse mu gihe watanga umwana wawe ngo aze muri iyi si apfira ibyaha byacu. Muri uko kubitwereka kandi wadutegetse gukundana. Mu rukundo rwawe turarukeneye, kandi urukundo rwawe turi ku ruhande. Turakwinginze rero nk'Imana udufashemo. Uri Imana rero y'urukundo, uri n'Imana itanga amahoro. Reka amahoro utanga ari tukomeje yakwibwira, ukomeze kuturinda, turindira ubwenge, turindira imitima, twerekeze ibyiringiro byacu kuri wowe, tukwerekeze urukundo rwacu, tugukunda